nkurikije ukuntu umukino watangiye wabonaga ikipe ya Rayon Sports yari yatangiye isa ni defanda cyane ukabona basa n'abashaka gukoresha ama contre-attaque ariko nabyo ibintu bitabaheraga kubera ko abakinnyi bo hagati baburaga imipira cyane nko hagati wabonaga Master ntabwo yari ari mu mukino rwose uyu munsi byamucanze wabonaga mbese basa n'abantu bahuzagurika byatari noneho na combination ya mugabo na Manzi ntabwo yari neza kabisa ugeranyije nuko nuza yaje kujyamo Foster ubundi muri rusange wabonaga ikipe baje mu kibuga bafite gahunda yo kudefanda gusa ikindi naje kubona nuko mu gice cya kabiri umutoza amaze guhindura sisiteme imaze guhinduka wabonaga ko Muhire Kevin nge mfata nka man of the match mu gice cya kimwe yakinnye yigaragaje bikomeye cyane ikindi umukinnyi hamaze kujyamo Foster wabonaga ko mutsinzi yanjye yari yamaze gufata uriya munyaliberiya wari watuzonze mu gice cya mbere yari yacikaga Sadamu cyane Sadamu yazamukaga cyane akamusiga wenyine bigatuma ahora bateza ibibazo mu izamu ryacu ikindi kintu cyaje kubaho ni uko mbese Ramplace mu mutoza yakoze nizo ziturokoye rwose ariko mu kibuga twarushijwe byatari twarushijwe mu gice cya mbere turiheba uretse ko ntabwo byari byoroshye ko ducika intege kubera ko bari basabwa ibitego bine ariko ikintu gihari cyo ni uko njyewe uko mbibonye sefu nawe yakinnye byatari yakinnye sefu kabisa mbese muri rusange ni uko twagize umutoza uzi gusoma umukino n'abundi basore twari dupfuye kabisa imitima yari ituriye ni gutyo wenda niba ari cyo nibagiwe gusubiza ndibuze kukireba ngisubize ni gutyo njye nabonye umukino.